navukiye mu buzima butoroshye, navukiye mu buzima bw'ubukene, aho kurya byabaga ari ikibazo, kwiga ari ikibazo, ubuzima basic needs cyangwa se ibyibanze, kubona ibyibanze ari ikibazo. Niga bigoye, niganaga ibirenge, ku buryo narangije hafi no mu wa gatandatu ngendesha ibirenge, gatandatu wa primaire. Uretse challenge nk'izo ngizo zo kubura ibikoresho, ku buryo byageze naho nko muri secondaire naje gucikiriza amashuri, suspend umwaka umwe. Reka dukomeze tubasuhuze mwebwe abakunzi ba Target TV, tunabifuriza nyine gukomeza gukurikirana ibihangano byacu cyangwa n'ibiganiro bitandukanye, tubagezaho amakuru meza kandi yizewe. Icyo mbasaba nta kindi ni ugukora share, subscribe, like, ugakanda kunzogera, amakuru yacu akakugeraho ku gihe. Hano rero muri studio zacu ubu turi kumwe n'icyamamare, ni umuntu ukomeye cyane ugiye kubibwira mu mwanya, ntago biba ngombwa ko ndi bumuvuge, ariko tuguhaye ikaze mu kiganiro cyacu. Ndabasuhuje bakunzi ba Target TV, nitwa Buryakera Jean Paul, bakunda kwita Gutamani Guta. Ndi umunyamakuru ku Isango Star mu biganiro by'imyidagaduro, nkaba n'umuyobozi, nkaba naranashinze umuryango Nufashwa Yafasha Organization, ni umuryango ugamije gufasha abana batishoboye n'imiryango yabo hano mu Rwanda. Murakoze. Hanyuma reka ntangire nkubaze, mpere ku izina rya Gutamani Guta, niryo bakuzeho cyane. Gutamani Guta ubundi nk'abanyarwanda bisobanukirwe, Gutamani Guta bisobanuye iki muri rusange? Murakoze. Gutamani Guta, reka mvuge muri make uburyo naribonye. Gutamani Guta ubundi bivuga good man. Hari inshuti nagize twabanaga mu myaka ya 2009 na 2010, bava mu gihugu cy'Ubudage, nibo bampaye ako gatazirano ka Gutamani Guta. Ubwo naba naryo nkoresha kuri microphone no mu bindi bikorwa nyine bimwe nka stage name cyangwa se microphone name. Gutamani Guta nicyo bivuze. Aha, reka rero duhere ku buzima bwawe muri rusange, kuva ukiri umwana muto, wenda utangira primaire cyangwa ubuzima wabaye mu nyirizina kugera na n'ubu. Murakoze. Bumva umuntu yasubije amaso inyuma, ubuzima umuntu warabayemo bwari ubuzima butoroshye, n'ubuzima butoroshye, ubu akenshi no kubivuga kuri nge akenshi biranangora, ariko nk'iyo umuntu binsabye kubivuga akenshi nabyo bintera imbaraga zo kuba nyine ari nabwo ubuzima nanyuzemo bwangiza ubundi we kugeza ubu. Navukiye mu buzima butoroshye, navukiye mu buzima bw'ubukene, aho kurya byabaga ari ikibazo, kwiga ari ikibazo, ubuzima basic needs cyangwa se ibyibanze, kubona ibyibanze ari ikibazo. Mvuka mu karere ka Gatsibo, mu murenge wa Ngarama, niho mvuka mu ntara y'Iburasirazuba. Aho ngaho navukiye, niho nize amashuri abanza, abo nagize amahirwe yo kwiga icyiciro cyinshi cy'amashuri y'incuke. Niga amashuri abanza, nkomerezayo troncome, superieur nkomeza ahandi, ariko nkuko wari ubivuze bwari ubuzima butoroshye. Nakuze nk'abandi bana bose basanzwe, abana batera agapira ka karere, tukabanga imipira ya zira gloves, tukabanga imipira tukajya gutashya, tukajya kwiba amapera, tukajya kurya imbuto, mbese byandi byose umwana wo mu cyaro yakoraga, byose nibwo buzima nanyuzemo. Hanyuma reka tugendere ku buzima wabayeho mu buzima bukomeye, ariko ubuzima bukomeye kuva ukiri umwana, hari uburyo wizemo amashuri kugira ngo ugeze aho ugeze, byagenze gute muri rusange? Rumva natangiye, niba nibuka neza, mfite nk'imyaka 5 ahari, kuko nakurikiraga abandi bana bakuru, tukajya kwiga. Ntangira ishuri primaire ahantu bita kuri ADPR y'Ingarama. Niga bigoye, niganaga ibirenge, ku buryo narangije hafi no mu wa gatandatu ngendesha ibirenge, gatandatu wa primaire. Ariko byanteye imbaraga kuko numvaga no muri icyo gihe ntago ari abana benshi bambaraga inkweto, ariko ubwo nyuma nyine naje gutsinda njya muri secondaire. Umuntu yigaga haranira kugira ngo uzambara inkweto ujye muri secondaire. Urabizi ko muri primaire twambaraga amakabutura, uzaguziga wambaye ipantaro, uteye ipasi, mbese umere neza. Ubwo nibwo buzima nanyuzemo. Uretse challenge nk'izo ngizo zo kubura ibikoresho, ku buryo byageze naho nko muri secondaire naje gucikiriza amashuri, suspend umwaka umwe, kubw'amahirwe nza gusubira kwiga, ndakomeza mfatiraho. Ariko bimwe mu bintu nyine byambabaje mu buzima, uburyo lifestyle yanjye nabaye mari nabyo nyuma, yenda turaza no kubigeraho,
byatumye nshinga umuryango utari uwa leta wo gufasha abana batishoboye n'imiryango yabo. Noneho by'umwihariko nkuhera naho mvuka, hahandi muri bwa buzima, nuvuga ngo ni hahandi banzi neza, nzi n'ubuzima bwabo n'imibereho yabo, ku buryo ariko bitavuze ko ari aho gusa, kuko ujya gutera uburezi arabwibanza. Ntekereza ko ubushobozi nibugenda buboneka tuzagura tujye n'ahandi, kuko ntago ariho honyine gusa ubuzima nk'ubwo buba. Okay. Hanyuma rero wize amashuri muri ubwo buzima, wiga segonderi, kaminuza urarangiza. Hanyuma rero igitekerezo cyo gushinga uyu muryango Nufashwa Yafasha organisation, ubundi igitekerezo cyaje gute? Ese Nufashwa Yafashwa ni iki? Urakoze cyane. Ngira ngo n'abantu bakurikiye Target TV ashobora kuba aribwo bwa mbere yenda nyumvise cyangwa yumvishije ibijyanye n'uwo muryango Nufashwa Yafasha organization. Nufashwa Yafasha nk'uko byumvikana n'ikinyarwanda, Nufashwa Yafasha, gufasha ntago ari ibyo bifite gusa, ahubwo uwo ari wese yafasha. Niba ufashije umuntu uyu munsi, ejo nawe yafasha undi, kandi ukaba ushobora no kubufashwa ariko nawe ukaba wafasha undi, kuko ibyo dukeneye biba bitandukanye. Rero igitekerezo cyaje niga muri kaminuza, nigaga muri kaminuza y'u Rwanda, kaminuza nkuru y'u Rwanda niko yitwaga, mu ishuri ry'itangazamakuru n'itumanaho. Ubwo nyine kubera ubuzima nanyuzemo, najyaga nsubira ku ivuko nkareba ubuzima, kuko buriya umaze kwiga ukagera ku rwego rwo hejuru utangira ntabwo ukitekerezaho gusa, utekereza reality hari, utekereza icyo wakora, umusanzu wawe watanga. Nibwo rero nagize icyo gitekerezo, ndavuga ni wayi kuki hakiriho abana ba dropping amashuri, bava mu ishuri, kuki umwana buri bikoresho, ugasanga leta tuyishimira kubera yazanye uburezi bw'ibanze ndetse no ku buntu, ariko hakaba hakiri imiryango nanone idafite ubushobozi bwo kuba bakwishyura yenda gahimbaza musiki ko ku ishuri, ifunguro, uniforme y'umwana, inkweto, ibintu nk'ibyo. Naho rero igitekerezo cyaturutse, negera inshuti n'abavandimwe n'abantu twiganaga, ndababwira nti nyamuneka mfite igitekerezo kimeze gutya, nabayeho muri ubu buzima, bamwe muri mwe murabizi, abandi ndabasobanurira gutya na gutya. Iyo mbonye nge naragize amahirwe yo kwiga kaminuza, numva hari ikintu hari umusanzu nagatanze. Niho rero twatangiye gukusanya amasabune, imyenda, inkweto, ibintu bisanzwe, dusubiza abana mu ishuri, tuhoroza inkwavu, tugenda gutyo twishyira hamwe. Nyuma nza no kubona akazi mu Isango, nkomeza nyine no kurumva ko niko nagiye nunguka abantu hirya no hino, amaboko y'abantu dufatikanya hamwe. Ubu abana bacu twasubije mu ishuri icyo gihe, ubu bagiye gukora tronkomwe uyu mwaka bazakora. Urumva ni abasore n'inkumi, ni ibintu biteye ishema, kandi umuntu yumva ko umuntu wese yagira uruhare mu iterambere ry'igihugu cye. Umuntu hakavuge ngo community ni inshingano zacu, umuntu hakabishyire uko usanga kenshi ubundi abanyarwanda twagiraga umuco mwiza wo gufashanya, gushyigikirana, kuremerana, ariko ugasanga umuco usigaranye bake, kugenda gahoro, abantu bari kwikunda kurushaho. Ngiye kwikunda ni byiza, ariko nyamuneka tujye tuzirikana ko hari umusanzu wacu twatanga muri society. Ubwo nanjye n'ubwo buryo nabikoze, ntekereje uburyo inzira nanyuzemo abantu bagiye bamfasha. Ugasanga umuntu wenda nawe ntiyifashije aho ngaho ku murenge wacu cyangwa ku mudugudu, agize gutya ati wa mwana ndabizi ugira ikibazo cy'amakaye n'iki, kandi uratsinda, uri umwe mu bantu baduhagarariye, fata iduzeni y'amakaye, fata umuti w'isabune. Nicyo kintu cyagiye kintera nyine kuba nagira icyo gitekerezo kandi kigakomera. Hanyuma Nufashwa Yafasha ni umuryango ukomeye, ni gito umuryango, ni umuryango ubu ufite izina. Mu gutangira rero wumvaga ko ibi bintu wowe uzabigeraho cyangwa uyu muryango uzakuruka zamuka, cyane ko hari n'igihembo mwafashe ku rwego rw'igihugu? Yego, ubundi nk'uko nabivugaga, ubundi byatangiye nyine umara kwifashiriza abantu nyine bisanzwe, ariko ukabona abantu ufasha se nubihagarika bizagenda bite? Ubwo nyine dukomeza gusensibiliza, dushaka abata abana dufashe, reka byibura tubakurikirane. Nibwo nyuma rero twatekereje ko habaho kuba twagira ikintu, tureba amategeko y'u Rwanda uburyo akoze mu buryo bwo kwemera abantu kwishyira hamwe no gukora ibikorwa nk'ibyo. Ni igitekerezo cyaje, tujya kwa noteri, dukora amategeko shingiro, turasinyana noteri, twaka imikoranire n'ubuyobozi, umurenge, akarere, gutyo ibikorwa process iragenda ikagera mu kigo cy'igihugu cy'imiyoborere myiza RGB.
ubwo rero natwe dusigara dufite task yo gukomeza gukurikirana aba bantu no kuzana imishinga mishyashya. Muri 2019 nibwo twahawe igihembo cyitwa Rwanda Service Excellence Awards tuba NGO and Charity of the Year 2019. Urumva bagiye bareba NGO zifite ibikorwa bifatika byagize impact kuri community nyine. Natari kuvuga ngo ni NGO nini zifite abakozi zikuya zazindi zakoze ibikorwa by'intashyikirwa kugera ku bagenerwa bikorwa babo. Twe rero icyo gihe twari dufite nursery school, twatangije nursery school ku bana na ECD mu rwego rwo gufasha aba bana kugira ngo niba ntarize ikibura mwaka bo bige bagire inzozi z'ejo hazaza. Impamvu twatekereje rero abana b'inshuke naho kuri icyo buriya umwana apfa mu iteruro. Usanga nko mu bice by'ibyaro umwana ajya gutangira primaire yirwana n'ababyeyi mu mirimo itandukanye, ubuhinzi, ubworozi, iki ku buryo hani gihe umwana wamujyana nko mu murima, umwana ku buryo umwana ajya kwiga nta bindi bintu azi ko nyine iwabo bajya guca inshuro bagakora ibyo. Noneho ku buryo gukunda ishuri kandi buriya myaka guhera umwana akivuga kugera ku myaka 5, 6 aho ngaho atangirira ishuri primaire niho umwana agakunda ishuri. Nicyo rero twakemuye. Hanyuma rero mu gukora kubaka umuryango hari imbogamizi mwagiye muhura nazo hagati aho ngaho? Reka nabyo ya imbogamizi zo ntizabura n'ubu ziracyahari. Imbogamizi ya mbere ni mu buryo buri finance, buryo bw'ubushobozi bwa mikoro. Tuba dufite imishinga kuko muri programme dufite dufasha abana n'imiryango yabo. Tugira programme zihariwe abana na programme zihariwe ababyeyi. Abana ni nursery school kubishyura ibikoresho by'ishuri, gukora ibikorwa byo kwidagadura n'ibindi bireba abana byo kubafasha nyine gukura mu mikurire ndetse no mu ntekerezo. Ku babyeyi rero tubafasha by'umwihariko mu buryo buri finance. Bafite groupe y'abadamu yitwa Gaseke k'Amahoro. Twabahurije hamwe abaho duseke bakora imishinga itandukanye irimo ubuhinzi, ubworozi n'iki. Nabwo ni uburyo bwo kubafasha. Hari rero usanga dufite abantu benshi ariko amikoro ari make. Iyo ni imbogamizi. Hanyuma wagiye wibanda kuri nursery, ubundi kuki wibanda kuri nursery school? No kubera iki? Ese ba bana bavuye muri nursery school ntago mukomeza kubitaho paka urugendo rugakomeza? Urakoze cyane. Ubundi impamvu twibanda kuri nursery school nabigarutseho ni cyagiye umwana bari abashaka gukura mu bitekerezo ndetse no mu gihagararo, imirire myiza, kumenya gukunda ishuri akiri muto. Dera kuri nursery school rero niho dufite ubushobozi. Ariko iyo barangije hari ibigo bindi bya leta bisanzwe primaries ziraho dufitanye imikoranire. N'ubundi abana nubwo bakiga primaire ntayo dufite dukomeza kubakurikirana muri ibyo bigo. Bakabona iyo uniforme, bakabona n'ibindi byose bishoboka umwana akeneye, ibikoresho by'ishuri, ibintu nk'ibyo. Nubwo buryo dukora ngo ntawamenya jeje bundi ubutaha nitugira amahirwe yo kubona abaterankunga, abantu badufasha badushyigikira. Na primaire zaza na secondaire kuko twebwe education tubona ko ari umusinyi ndetse ari ikintu gikomeye mu guteza imbere umuntu. Uko umuntu ikintu cyambere akeneye no ku education niki ibintu byose, ubuzima bwiza, iterambere, ibintu byose babishingiye ku burezi. Hanyuma rero wagiye ugaragara mu bitangazamakuru bitandukanye, ukandikwaho inkuru zivuga ku bikorwa by'umuryango mufashwa yafasha. Ubu ni ukuvuga ngo mugeze ku ruhe rwego uyu munsi? Urwego turiho ubundi nufashwa yafasha, ndabona ko akazi karacyari kenshi. Ibikorwa turacyagerageza kubikora, ariko ubu ngubu niba twarakoreraga mu ikode aho abana bigiraga mu ijumba isanzwe, tukaba tugiye kuzuza ishuri ry'ibyumba 3, ikigo cyiza kiri moderne kimeze neza, ni ibintu by'agaciro. Urumva ni intambwe, ariko tuba dutekereza no gukora indi mishinga cyane cyane ku babyeyi, kuremera imiryango. Ntibumve ko ari ukubafasha gusa, ahubwo bo bishakemo imbaraga n'ubushobozi, kuko tubaha ama training, tubaha ibintu byose bishoboka, bo ubwabo ahubwo tubafashe kwifasha, nabo bazafasha abandi. Ya ntego ya nufashwa yafasha igerweho. Hanyuma mu bikorwa rero mukora, urumva niba mufasha imiryango, abana n'ababyeyi babo,
icyo gitekerezo cyo cyaje gute kugira ngo n'ababyeyi mwumve ko mwabitaho? urumva mu buryo bw'uburezi bwiza ni uburezi buri participative nyine abantu baparticipamo. Ni ukuvuga ngo niba ari umwana ntabwo wakemura ibibazo byose by'umwana utabanze kumva umubyeyi, kuko niba umwana yararetse ishuri niba umwana yararetse ishuri ushobora gusanga ikibazo kiri guturuka ku babyeyi cyangwa se kiri guturuka ku mwana. rero iyo wicaye ugafasha uwo mwana, umubyeyi mukaganira, ukamwumvisha n'uruhare afite ku burezi bw'umwana we, iyo ni approach nziza ifasha kugira ngo ya famiye izamuke. kuko bijya bibaho ugasanga hari ama organisation yandi ajya afasha nk'abana, ugafasha umwana ukabaha amatungo n'iki n'ibintu byinshi, aho ugasanga mu rugo still cya kintu cyateye ya mpamvu yateye umwana kuba ari mu bantu bakeneye gufashwa n'ubundi iyo mpamvu iracyahari, ugasanga ni imyumvire y'ababyeyi. ubwo rero niba umwana ufashije umwana imyumvire y'ababyeyi ntuyihindure ngo bumve akamaro umwana wabo, akamaro kabo ku mwana wabo, nta kintu uba ukoze. Kuri njye ntekereza ko nta kintu uba ukoze. Ni byiza ko iyo collaboration ibaho, ubufatanye bukabaho, izo inputs zose, ibyo bakubwiye umwana uramwumva, ese ni kubera iki mu rugo muhaye mute, ayo makuru ufite ukayahuza n'ayo mubyeyi, wamara kubihuza ku buryo n'imishinga mugiye gukora bose bibonamo. Kuko ushobora guha umwana yenda nk'itungo umuhaye ihene ngo niyo umwana, yagera mu rugo wabo bakarigurisha cyangwa bakaribaga, kandi yenda gahunda ari ukuryorora. Ubwo buryo rero twabitekereje kandi ubona ko bitanga umusaruro, bituma nyine umuryango uzamuka muri rusange. Hanyuma rero n'ufashwa yafasha, reka tugaruke noneho ku gihembo mwahawe. Igihembo mwahawe, hari indi miryango mwari muhanganye. Icyo gihembo cyo wacyakiriye ute? Ese wiyumvise ute kuba waratangiye mu nzira zitoroshye nk'izo ngizo ariko ukabasha kugera kurwo rwego? Murakoze. Sinavuga ko yenda buriya twari duhanganye, kuko twese dukora ibikorwa byiza kandi bifitiye community akamaro, society nyarwanda akamaro. Gusa kuba akanama karicaye ndetse habayeho n'amatora, Jiri yaricaye ariko habaho n'amatora, abantu bakadushyigikira bagatora ibikorwa byacu, ni ikintu cyaduteye imbaraga. Kuko buriya akenshi hari igihe ushobora kuba ukora ibintu ariko nyine utazi feedback, utazi ku buryo hanze babifata, genda ukavuga ati ndabikora just kubera n'umutima wanjye gusa ko yanifashiriza abantu, ariko ugasanga bya bintu bifite agaciro mu bantu wowe utanatekereza, wowe ubifata nk'ibintu bisanzwe, ariko hari abandi bantu babona ko ari iby'agaciro gakomeye. Ni muri urwo rwego rero twabonye ko igihembo twahawe rwose ni iby'agaciro gakomeye cyane. Yewe ku giti cyanjye n'ubwa mbere nari fasha award nagizemo uruhare, kuko yahawe organisation, nawe ndi umwe muri organisation. N'ubwa mbere nafashe igihembo burya rwose imbere y'abantu, uretse nda bimwe byo muri kubango yabaye wa mbere ngo mbega iki, ariko gufata igihembo n'ubwa mbere byari bibaye, kandi narishimye cyane ku buryo bugaragara. Kandi nshimira na team twafatikanije, nshimira abagenerwa bikorwa ubwabo uburyo, kuko nanoshobora gukora projet babandi uri kuyikorera ntibe successful, nabo nshimira n'abagira neza baba baradushyigikiye kugira ngo ibyo bintu tubigereho. Gusa twifuza ko mu gihe kizaza n'ubundi imihigo yacu irakomeje, ntabwo dukorera ibyo bihembo, ariko turakora kugira ngo ubuzima muri igihembo cya mbere cyiza nuko umuntu atanga ubuhamya ukabibona koko uyu muntu muri uyu mwaka yameze gutya, ubuzima burahinduka agira. Icyo nicyo gihembo cya mbere gikomeye. Wavuze ngo rero nk'uwatangiye uvuga ngo ijya kurishihera ku rugo, igitekerezo cyo gutangiza uwo muryango iwanyu aho uvuka ni cyiza. Ese ku rwego rw'igihugu ho murateganya iki? Bizakomeza bibe mu iwanyu Ingarama cyangwa uzagura bikomeze bizenguruke? Ya nibyo umunyarwanda avuze ati wa mugani ijya kurishihera ku rugo, kandi ujya no gutera uburezi arabwibanza. Ni imigani ya Kinyarwanda twasanzeho, ariko ni nabyo. None se ngomba kuba proud y'ahantu mvuka, kandi nkaba, kuko nge nabona ukuntu bibatera ishema kuba niga nca muri izo struggle, muri ubwo buzima bugoye, bakanshyigikira bakambwira ati komereza aho Mungu wacu rwose, we nyine ni bagenda bazana amakaye, amakaramu, isabune, nyine nkabona nkavuga nti aba bantu hari ikintu mbagomba. Ikintu rero natekerezaga mbagomba ni iki ngiki.
n'ufashwa yafasha. hanyuma nari mvuze wenda nyine byahereye aho ngaho, ese murateganya ko mwakwagura bikajya urakoze. Iyi turabiteganya, ariko nyine ikibazo na mikoro ni ikibazo, ariko inshallah nk'uko bajya bivuga, turatekereza ko uko twatangiye muri 2014 kugeza ubu hari impinduka zigaragara. Why not? Birashoboka, nta kidashoboka. Tuzareba ahandi hantu, cyane cyane twe twibanda no mu bice by'ibyaro, hahandi usanga nyine, kuko akenshi ujya kubona opportunities nyinshi ziza hafi, hano kuhagera byoroshye ku mihanda ya kaburimbo, ariko hari ahandi hantu hari remote dikure mu duce runaka, handi umwana usanga abana baba struggling kubona services zimwe, gukina, kugira gute, kumva umuziki, kujya kwiga, ibintu nk'ibyo. Usanga rero hamwe naho ariho twibanda, kandi nizera neza ko tuzabikora, bizashoboka. Ibi bintu rero urabivuga uburyo bisobanura nkabona ugizemo emotion, hanyuma hari abantu hanze ahangaha bakibaho muri ubwo buzima, ariko hari n'abandi bafite umutima wo kuba babafasha bagakora, bakinjira muri ibyo bikorwa nyirizina. Abo bantu bo wababwira iki? Hari abagifite ibyo bibazo, ariko n'abandi nababwiye nkunda no kuvuga, buriya gufasha nta muntu utarafashijwe urebye ku buzima bwa buri umwe. Ni ukuri pe, waba ukurikiye Target TV, waba umva, nta muntu utarafashijwe, ahubwo kureba, gusubiza amaso inyuma ngo urebe se koko nanjye ko nafashijweho byibura bwarimo, njye nakora iki? Akaba ari ikibazo cyo kwibaza. Aho ngaho imaze kubitekereza gutyo, nawe wumva ko hari uruhare ufite muri community. Rero gufasha ntabwo bireba bifite gusa, cyangwa abandi bafite amikoro nawe wari wese yafasha. Ikindi kandi gufasha ni byiza, za muri n'ufashwa dufatikanye dufasha abantu, ariko sinufashwa gusa. Ntaho utuye, aho uba, aho ngaho hari abantu wahindurira ubuzima. No kuri pe, hari umwanditsi umwe wavuze, bamwita Anne Franklin, yaravuze ngo nta muntu wakeneshejwe no gufasha. Nanjye ndabyemera, nemeranya nawe, kuko nta muntu wafashije abantu wakennye, aricyo kimukeneshe wapi. Rero dufatikanye hamwe, cyane cyane nk'urubyiruko, nshuti zanjye, rungano rwanjye, namwe abakuru, murabona, kugira ngo yewe birangira ndeba nkunda ko wenda nagize n'amahirwe yo gukomeza kwiga, niga na masters, niga no bijyanye n'iterambere ry'abantu, development studies. Buriya bigiye gumva bidufasha za USAID, UKAID, biriya byose ni abaturage bateranye uduceri duki bagafasha ahantu. Basanga mu bihugu runaka biri gutera imbere cyangwa biri mu nzira y'amajyambere, bakeneye imiti igabanya ubukana, bakeneye ibi, bagahuzahuza ayo masente. Natwe rero twe tugira umuco none nabikora ari umutima, cyane ko no mu ndangagaciro za Kinyarwanda harimo gushyigikira no gufashanya, gutabarana, no kuba abavandimwe. Rero numva ko ari task yacu, kandi birashoboka. Njye nibuka nko muri secondaire hari ukuntu wabaga nyine uri nk'inshuti n'umwana gutyo, ibisabuni kagushirana, kajya gutya kaguha, iwawe wenda bamuhaye ibikoresho byinshi. Ni ibintu uhereye, kandi bigatangira gutozwa abana bakiri bato, bakamenya ko gushyigikira nta gufashanya ari iby'ingenzi. Njye ni icyo ngicyo navuga. Hanyuma mu gusoza rero, hari icyo wabwira abakunzi ba Target TV ndetse n'abandi nyine badukurikira muri rusange kuri ibyo ngibyo twagiye tugarukaho? Hari abantu bacika intege mu kuba bakora, ugatekereza ariko gushyira ibintu mu bikorwa bikanga. Abo bantu nabo hari ikintu bababwira? Murakoze cyane rero abakozi ba Target TV, namwe nka team ndabashimira kuba mwaduhaye umwanya wo kubaganiriza, ndetse bakabasha kumva ibingibi. Itangazamakuru niko kamaro kanyu, ku buryo nyine ibintu byumvikana bigasobanuka, ku buryo buriya nge nemera ko iyo umuntu ambwiye inkuru nk'iyo insigaramo, ikanyigisha, ikamfasha, ku buryo nimpura na situation isa nayo cyangwa imeze nkayo, nzaba mfite uburyo mbyitwaramo. Rero ikintu nabafasha, dufatikanye, ntiducike intege, twumve ko burya kubaho no kubana.
hari imvugo zishyize ngo nta myaka 100 tuzaba wenda ushobora no kuyirenza ariko byibura dufatikanije buri ikintu cyo ibanga nabamenera buriya iyo utanga ubaho wishimye iyo ufasha abantu ubaho wishimye ubaho unezerewe kurenza rwose cyane mu buryo bukomeye rero dushyigikirane bifuza kudushyigikira bahawe ikaze bashobora no gukurikirana ibikorwa byacu kuri social media platform zacu dufite Instagram yitwa Nufashwa Yafasha Organization, Twitter nayo niko yitwa, Facebook niko yitwa, ndetse na YouTube channel ni Nufashwa Yafasha Organization. Hariho ibikorwa ubuhamya ibintu byinshi twagiye dukora nukuri dufatikanyirize hamwe kandi uwumva yifuza ko hari ubundi bufasha bw'ibitekerezo namuha yabanjye personally ndahari rwose yaca kuri Target TV coordonnées mukazibaha tugahura nta kibazo rwose tugasharinga twese tugafatikanya kubaka igihugu ni cyacu igihugu kidutanga birese ubugira ngo uretse kuba umuntu avuga ngo abantu baramfashije igihugu cyo cyemfara igihugu cyo ntago wabona ibyo ugira uretse kugiha amaboko yacu n'urukundo nta kindi buri gihugu kigushakaho nicyo murakoze. Yes, reka dukomeze dushimira abakunzi ba Target TV dushimira n'umutumirwa wacu Gutamani Guta akaba n'umuyobozi wa Nufashwa Yafasha Organization ndetse ni n'umunyamakuru ku Isango Star abenshi muramuzi mwumvise ubuzima anyuzemo n'ubuzima bukomeye ariko mwumva n'intambwe yateye ari naho twahera tubwira abantu ko nta gucika intege never give up. Reka rero dukomeze dushishikariza abakunzi bacu gukora share, subscribe, like bagakanda kunzogera maze amakuru akabageraho ku gihe. Ngende Inonda dukomeze tubane.